Kaperi abantu bakanda kugira ngo bagore amatike ugira gutya ugasangamo umukino wo ku itariki 17 z'ukwezi kwa munani. Ako kanyenyeri ni akanyenyeri 662 akanyenyeri 700 akanyenyeri 12 urwego. Iyo umaze kugeramo aho ngaho rwose uhita usangamo umukino w'ekipe ya APR na ekipe ya Power Dynamos. Urumva? Ariko uyu mukino ye nagerageje kujya ku mbuga nkoranyambaga za APR kugira ngo ndebe mu by'ukuri update z'uyu mukino. Ariko nazo urebye inkuru ya nyuma wenda heruka nko kuri Instagram yabo ni umukino ni resulta za match bangijemo na Gorilla kimwe kuri kimwe. Urumva hari ibintu biri kuvugwa nitugera no muri Reyo naho turaza kubikomoza ariko ubwo turaza kubivuga mu buryo buri rusange. Sinzi impamvu muri iyi minsi amakuru ari kuba ubwiru mu ma ekipe ubunge maranye icyumweru amakuru avuga yuko ari rushanwa APR igiye gutegura. Zaba ririmo Azamu, ikipe Azamu, iyi Power Dynamos, Police, haravuzwe na Polisi bashaka gushyiramo na Reyo. Urumva na Reyo ngo yaje kubyanga ku munota wa nyuma. Ariko nyine biguma aho ngaho rimwe na rimwe wenda niyo ugerageje no gukomanga abashinzwe iyo communication muri APR ntacyo bagusubiza. Ariko nabo ku ruhande rumwe hari igihe bashaka kubwira bati wenda biracyapangwa ukaba wabyumva ariko nta kubwira bati birahari cyangwa se nta bihari. Muri APR Access ntabwo wabitegaho kuba babona batangaza wenda amakuru mbere niyo baba bari 100% hari uburyo ubona nyine timing yabo yo kugira ngo batangaza amakuru nkaya babikora wenda habura nk'iminsi nk'ine cyangwa se cyumweru kimwe. Nk'ubu iyi match yabo yo ku itariki 17 harabura urumva ko habura ibyumweru bibiri birenga iminsi. Kubabona rero batanga information habura ibyumweru bibiri ntabwo tubizi kuri APR ntabwo nyine ari abantu bakomunika mbere. Gusa nanone ku rundi ruhande rumwe babumva icyo babumvaho nk'ubu bifuzaga gukina na Simba na Kaizer Chiefs ibyo murabizi ko twagiye tubigarukaho hano ariko kubera ko batari shuwa 100% wenda ko amakipe ya confirmye birinze kubitangaza nk'uno urugero iyo bazi ko barabitangaje bikaza kurangira Simba na Kaizer Chiefs zitaje nko zitaje n'ubundi bari ko batangaje amakuru atari impamo ariko wenda nko kuri inshuro cy'umuntu yavuga urabanza ugategereza nyine nawe bakabanza akagukonfirma nko kuri inshuro cy'umuntu yavuga nubwo wenda bisa naho biri gutinda icyo umuntu yavuga rwose yashatse yanahagararaho twavanye muri APR abantu muri APR batubwiye nuko 17 bagomba gukina na Power Dynamos bazakina ari nayo mpamvu n'amatike y'iyi match yamaze kugera muri system ku buryo umufana ushaka kureba iyi match yatangira kugura ntabwo bashyira amatike muri system bataranzura ko bazakina. Uzi ikibazo mfite kereka abareyo ni babihindura ubwo nayo tuyigeraho turabivuga ko nabonye na match ya Azamu na Reyo nayo bari gupanga 15 yanga uravuga iyi Azamu na Reyo yajya Inyamirambo ubwo baje Inyamirambo sikabera rimwe se biragoye yajya Inyamirambo zabera rimwe kubona match nk'izi zibera rimwe amakipe mu Rwanda akomeye akira n'amakipe yo hanze biragoye ko zabera rimwe kandi urumva yanga na Rayon Sport nayo irifuza gukina na Azamu ku mahoro Erega nibyo mbabwira umukanya twavugaga Arsenal match sigaje tuvuga za Liverpool tuvuga za Chelsea ni ibintu biba bipanze ni fixtures ziba zizwi ziraba zarabaye confirmé ama equipe baraganiriye mu myanzuro yarafashwe ariko ahangaha ni abantu bari muri dilemma ese ni 17 ni 23 ni 20 kandi ibyo ni ibintu byakagombye kuba bihari bipanzwe bizwi kugira ngo binafashe no muri planning ya equipe n'abatoza. Rega hari n'igihe rimwe na rimwe nahangaha n'abatoza nabo babigenderamo bikabitira gahunda zabo zo gupanga. None se novuga ngo twayababwiye ko tombori zaba ku itariki 18 nibwo ama equipe azamenya ama equipe bagomba kuzaba bahura. Novuga ngo ahangaha rero umutoza yakagombye kuba aza ama equipe bagomba kuzaba bacakirana kugira ngo binamufashe gutegura ikipe mu kwezi gutaha. Ikipe yo muri Kosafa waba urobirije gukina mu match ya gicuti n'ikipe yo muri ako karere
kuko usanga zikina ibintu bijya gusa kuko ugiye kureba nk'amakipe yo muri Zimbabwe, Zambia, Botswana bakina ibintu bijya gusa bose ni British football. Ukaba wanapanga gahunda zabo. Power Dynamos rero yo ku munsi w'ejo yakinnye match ya gicuti n'ikipe yitwa Upington bayitsinda ibitego 4-1 kuri 22 bari bakina n'ikipe yitwa Sekukune United yo muri Afrika y'Epfo. ndabibona nta kindi kintu bapanga, ni ekipe ifite ikomo umunani bya shampiyona, itwaye 2 mu myaka 3 ishize. Yatwaye 2022 2023 inatwara 2024 2025 bivuze ngo niyo shampiyone wa Zambia w'uyu mwaka. Kaba ari ekipe barirwa mu mujyi wa Kitwe, ni mu ntara ya Copperbelt, avuka ba Patson Daka, no mujyi wa gatatu muri Zambia nyuma ya Lusaka na Ndola. Ni ekipe urebye ukuntu iri gukina match amicale n'uburyo amakipe yo muri Zambia amaze imisi atitwara neza mu marushanwa nyafurika, ishobora kuba yakemera ino match yo kuko nta kintu ihomba. Urabona ni ekipe ikeneye ama match amicale, ariko ushaka nko gusanga zitomboranye ngo match ahita iba cancel. Ese mwatomborana mugakina kandi 12 amakipe azabamenye azabameze kumenya zizatomboranye byabirangiye mwatomboranye cyangwa mukajya mu nzira imwe gusa yari mehita bose ari kiri confirme aricyo umuntu ya confirma cyo iri rushanwa rya APR week ryo riri confirme. Kubera iki? Ejo bundi uyu mutoza Beri Musa yarabihamije, iravuze ngo bamaze gukina na Rutsiro, bamaze gukina n'Intare, bari Kigali, bari gukora imyitozo, bari kwitegura irushanwa APR yabatumiyemo, avuga ko hazaba arimo APR na Azamu na Polisi, ariko icyo gihe hari yakiri muri Rayon Sport. Ariko Beri Musa kuri gahunda afite ye muri Polisi ari gutegura iri rushanwa rya APR week ririmo APR na Azamu na AS Kigali n'ikipe ya Polisi. Urumva kubera ko nyine AS Kigali yasimbuye Rayon bijyanye yasimbuye AS Kigali bijyanye nuko nyine Sport yanze kujya mu bintu bya APR, nawe wabura kubivuga ibintu byitwa APR, baravuga ati mugende gake n'ibi birimo mukinnye na APR muri gutegura Super Coupe, ubwo si gutsinze kabiri kikurikiranye shampiyona itaratangira, umwuka wawe umeze ute se kujya mu bintu byitwa APR week turi Rayon Sport match ya gishuti nibajya bapfa gukina barabiririka bazanamo AS Kigali. Rero ubwo umutoza rwose yahamije ko Polisi ku itariki 19 izaba iri muri iri rushanwa y'imikino ya APR yateguye. Ubwo wenda icyo tutarahamya neza ni igihe APR izakina na Power Dynamos, ariko biravuga ko 17 nayo ubwo nta gihindutse. Umuntu ngira ko nta gihindutse rwo bazakina na Power Dynamos. Kuri umutoza Taleb avuga ko Taleb nka 30% amaze kubona abakinnyi azajya abanzamo ku mikino bakinnye ya Gorilla, imikino 2 bagakina na Gasogi no ku mukino w'Intare. Hari uburyo nyine amaze kubona ishusho y'abakinnyi be n'uburyo wenda yaba pateninga. Buri kintu kiba gikomeye no gukora amadiwo, kuvuga ngo wenda muri mediane batatu nabo muri Central Defense nabo nicyo ari kurwana nacyo, wenda kanabashyiramo n'uburyo bw'imikinire, akire uburyo bazakina akoresheje bano ba Memerdao. Umuntu yavuga ko bazasohoka muri iyi mikino ya APR week ari ishusho rusange afite kandi nziza. Byo ni imikino myiza, haba ari izo kipe zaba zivuye hanze, aba ari Power Dynamos na ekipe Azamu, sama ekipe mabe na ekipe meza yitwara neza muri shampiyona ziwabo. Kongero nize ekipe ebyiri nazo zikomeye mu gihugu bwavuye muri Rayon Sport, izo zindi nazo zitabira nazo ni ekipe zikomeye zishobora kuguha challenge ukagira ibyo ukosora. Ubwo rero kategereze byaba byose APR precision yayigenza nawe ugereje niyo ushize. Ubushize harimo Sekafa Kagame Cup, buriya iyo byiswe competition bitandukanye na match amicale na Mapinduzi n'umwaka ari wabanje ngira ngo hariyo zombi bazikinnye umwaka ushize. Mapinduzi bakinnye ba apamu bakiza ndumva ari umwaka Mapinduzi n'umwaka wabanje ejo bundi bajya muri ariko Sekafa Kagame Cup no gukina Simba de bakoze precision ya nyayo. Buriya ugiye n'ama equipe y'amashampiyone mu mashampiyona yayo no mu kitwa competition ari ikintu muhataniye babitandukanye na hano usimbuza abakinyi bose ukabakuriramo icyarimwe. Ntekereza ko uno mwaka ntago precision ya APR yarigenze neza pe, kandi ntekereza ikintu kibyisha cya mbere mbona babitegura ari uko se zigeze. Ubundi nka match amicale uzakina mu mwaka utaha kuri kubuzitereta hakiri kare, hanyuma mukanabikorana imbere y'itombora. Kuko ngo iyi tombora ibaye APR gatombora Power Dynamos match ahita iba cancel, batomba yazamu match ahita ivaho ko ntabwo mwakina mufitanye na match ya competition mu gihe kiri imbere. Igihari bagakwiye kwa babikora kare shampiyona zikirangira ukwezi imbere bagakina pre-season, bafite amafaranga. Kera AS yarigeze gutegura irushanwa ryajemo na za Vita na Zande aya pre-season tournament. Yes, bashobora gutegura irushanwa nk'iryo cyangwa se nk'amakrebe. Ntekereza ko ari nk'ahantu bahurira yiseka Sekafa Kagame Cup, amafaranga y'ibihemba bahari kuki badahita ikina buri gihe cyose kugira ngo bagitegure. Buriya ikintu kiba gihari iyo turi ahangaha abantu bashyushya umutwe, imitsi y'ubwonko igiye guturika, abantu bari gushaka amakuru kugira ngo ugere ku makuru uri uwa mbere, ukagera kuri CV y'umutoza akavuga ngo no mutoza ngo ni ibintu ngo byiza cyane ngo no mutoza ngo umutoza ngo watoje Champions League ngo agera ngo mu matsinda, ukumva pe profile ni nziza. Ariko
akamaro k'aba batoza twakwita ko bafite izina rikomeye ku mugabane wa Afurika, umumaro wabo baba baje gufasha ama equipe na ayahe. Icyambere niyo connection. Niyo umutoza adashobora kwiyaminiya ngo ajye imbere y'abayobozi ababwira ati ngewe nkurikije gahunda dufite yo kugera aha bijyanye n'intego twihaye, ndashaka iyi kipe, ndashaka iyi. Ubwo uwo mutoza nawe mu by'ukuri nge ntacyo abamaze ugaterana gorira kabiri ntacyo abamaze rwose urumva ikiba gihari nta cyizere. Mu gifaransa byita icyo bita confiance de soi. Nta cyizere urumva uba wifitiye, uba uri kubabayika ukavuga uti ni namuka nzanye ama equipe akomeye akankubita kandasa gorira ngo baranganyije igikuba kiracika. Noneho nk'izi match za gorira ariko gatubo manuye nk'umwara bakaza kantera bitanu. Izi ni match d'entraînement umupira ndiho mubura imbere ya gorira byagenda gute? Kona barajuriye ubujure ni bwakiriwe, bajuriye gorira ni nka ubujure utakire ko byari batera penalty akaboneka itsinda. Gusa ako si no mu Rwanda gusa, muze kureba n'ahandi hantu bari gukora ama pre-season ni match zikomeye pe. Iyi mikino y'ishuta amakipe asigaye ikanira kugira ngo wenda bitange uburyo bagiye kwinjira muri championnat. Erega nta muntu babayika muri CAF Champions League amafaranga yariyongereye buri kipe yose biyashaka. None urumva rero itangiye gutsindwa mu mikino y'ishuti, murabyibuka ko Buraken isigeze kwirukana Kasa muri pre-season cyane ataratangira Kiyovu. Avuga ati ntabwo bizavamo ntabwo twatangira na gutya ahita mwirukana. Vuga ngo iyi mikino y'ishuti rero niyo mpamvu ikipe yagize pre-season nziza. Ndetse nk'ubakse kugira ngo impamvu amakipe menshi yifuza gorira gorira ni ikipe itangira pre-season hakiri kare, tangira imitozo kare ku gihe, yamaze gushyiramo abakinnyi bayo bose, ikora recruitment hakiri kare, igasoza byose igatanya. Nk'ubu bagiye mu cyumweru cya tactique nyine bo bya byumweru 8 bisabwa kugira ngo ikipe ijye muri competition byose barabikurikiza kandi ku murongo. Erega ikintu kiba gihariye mutanze urugero rwa gorira yego ifite staff technique nziza irangajwe imbere na kocha Kirasa, ariko buriya gorira yo ugiye kwinjira ndani ukareba ba nyirayo ukareba ibijyanye n'ubumenyi bafite ku mupira ni ibintu byikora. None se iyo ufashe yabaye umuyobozi muri federation, boss wayo yabaye umuyobozi muri federation, yabaye muri Rayon, urumva buriya yamuze ko Shani n'aba passionné w'umupira bose ibintu byo gutoza buriya mwita Guardiola, buriya ngo akunda Guardiola cyane, buriya ngo basoma n'ibitabo bigiye buriya Shani ku kintu cyitwa tactique mu kibuga ateye ubwoba, ariko rusebye ko umupira arawuzi. Yarawukinaga byanyabyo twariganye uzarasa umwana wacu ku Kicukiro yakinaga ikigo wano yakina ubona uzi oya no mu kibuga umubona uba ari umuntu w'umupapa, controle amashoti n'ibiki ubona ko ari umuntu uzi ibintu by'umupira. Ibyo rero biraza bikarenga bakanagira n'inama na kocha, kurumva bose bari passionné, bose n'abantu bafite urwo rukundo bafite iyo mpano y'umupira. Niyo mpamvu rimwe na rimwe tuzareba mu equipe yacu tugasanga harimo ibihanga. Kuko nk'ibyo bintu umuntu akagombye kuba bikora mu equipe yacu, ntabwo pre-season uyipanga muri uwo mwaka. Nabo ba technical directors, abo bajyanama bagira inama batoza, bagira inama abayobozi, ariko ntago kocha ibyo bintu byose ashobora kuba yakwiterura ngo bifate, cyane cyane ko abayobozi bo rimwe na rimwe ahantu nabonye abayobozi b'amakipe yo mu Rwanda, abayobozi b'amakipe yo mu Rwanda baba mu makipe ahantu bombi bose batanga ibitekerezo ni muri transfer gusa. Yego bose buri wese bafite ibitekerezo byinshi ku mukinnyi, buri wese abafite ibitekerezo. Hari umukinnyi abonye aha, buri wese nabonye aha, ariko bavuga ngo equipe ku mwaka utaha tuzasohoka dutangire dutegure pre-season mu kwezi kwa gatanu, twandikira ama equipe tuzakina twitegura ano marushanwa. Tombora iri 12 ibaze wisanze mu nzira imwe nazamu na Pada Dynamos bakwemerera match transfer ari wowe se hanyuma harane makuru ari kuvuga ko APR ku cyumweru izakina na Police. Ayo makuru ngo arahari ko bari gupanga umukino wa gicuti APR na Police ku cyumweru, nubwo nabyo batarabikonfirma. Ikipe ya Police nayo twaze tubigarukaho, Ibere na Samir Nyirango ntago ngaremo hari turi kureba icyuho ifite cyane cyane hagati mu kibuga, tuvuga ko igenda kugurisha na Musanga, tuvuga ko abakinnyi bose batatu bayifashe hagati mu kibuga, Pasi Abedi Bigirimana na Musanga bagende rimwe hasiri icyo gikomeye cyane hagati mu kibuga, nabo bibasaba imbaraga muri iki gihe. Baguze Gakwaya biragoye, se wagize ngo nibonyere bagiye bafite Muhadjiri ugiye gukina amasezerano, batakaje abakinnyi benshi, batakaje ba Odiri Cukuma wagiye muri Vipers, batakaje Peter Grebevol nawe yari yashaka kubafasha wenda mu gice cy'ubusatirizi. Polisi munarebye bona bashaka kujya ku isoko riri force batateguye nk'ejo bundi na Benimusa yavuga ko
arebye ikipe afite ntabwo ihagije aravuga ko akeneye abakinnyi no mu bantu bapropoza ko bagumana Abedi ngo yarumiwe ndakubwiye ngo Ben Musa ngo yarumiwe niba ari ikintu cyamutunga kigera i Kigali no gusanga polisi ngo yararisa Abedi akagenda baravuga bati ni gute mu muri ikipe ishaka baravuga ati reka twongere tumugure ataranagurwa nariye baravuga ati mureka dukore ibishoboka byose tugarure uyu mugabo witwa Abedi Bigirimana kuko n'umukinnyi wavuga ko yabaye MVP kabiri muri polisi niwe uri meilleur joueur wabo yabaga ari na top scorer kandi akina mu kibuga hagati aravuga ati kuki tutumutakaje ntabwo abyumva niba utanze aba best players babiri bawe none so ubwo hari icyo polisi musanga ari mu ikipe y'umwaka erega ibi bintu polisi koze isibereka gahunda yayo ubaye bisabye ibyerekana ngiye polisi ninatsindwa ya mikiri yitsindwa nk'umunani ikurikiranye yego rwose ntituzajye gusesengura ngo twicare ngo tuvuge ngo rega polisi byagenza gutya yatweretse impamvu ishaka kuzatsinda mujya gushofa Lener mujya gushyushya imitsi y'ubwonko reba ko yatsindwa gifite n'amakarite takaje abakinnyi ntubasimbuje kuko nk'ubu ntabwo iri gusimbuza kandi polisi ubu nta rwitwazo ikwiriye kuduha kuko polisi ya Kenya itamaze n'imyaka 12 ibayeho yatwaye igikombe cya shampiyona hari za gol no kuvuga ngo ukubaho kwa polisi ntabwo ari impamvu ziri sportif zo kuvuga ngo tuzasohoka ngo tujye gutwara ibikombe ngo turashaka shampiyona nuvuga ngo ni ikipe igomba kuba iriho ihagarariye urwego urumva ikabira aho ngaho nk'uko n'ahandi hose bimeze ku isi n'ibyo bameze nk'abantu bavuze ngo igihe twashyemo amafaranga menshi nta gikombe twatwaye twanatsinze ubwo rero reka tujye kuyashoramo niyo gahunda bafashe ekipe ya polisi ya Kenya imaze imyaka 12 muri iyo myaka 12 yiyubakiye ikibuga ifite ahantu ikinira ifite stade yayo mu kigo cya polisi ya hano ntirera abana ntigurisha abakinnyi ngo tuvuge ngo ikora abakinnyi beza ikabagurisha mu yandi ma ekipe ntihatanira igikombe cya shampiyona igikombe cy'amahoro rimwe mu myaka 10 abakinnyi bayo beza barasohoka kandi ifite amafaranga ikajya kugura abandi beza polisi ya hano ubundi bayeho kubera iyihe mpamvu mu by'ukuri niki gitumye polisi hari ako polisi baranesuza apera avuga ati tujye mu banyamahanga polisi kagarukamo tujye mu banyarwanda polisi twagiye iyi polisi ubundi bayeho kubera iki kubera iki hari n'abakinnyi bayibamo bayisuzugura nk'ubu umuntu yavuga nka Arani Katerega ntaragaruka mu myitozo Muhajiri urumva ibyo sako bisanzwe bakoma ekipe adahemba kubera ibirarane yahembwe imishahara yose wakibaza ngo Katerega ataraza mu myitozo badiyanye na banyinge ntaba hari kubera ko batarahabwa ibyangombwa kubera ko reyo hari ibirarane hari amafaranga yabereyemo barigumuye ubu nakubwira ikintu muri polisi ntibyabaho Muhajiri muri uno mwaka araba ari isasu ari umwaka wa nyuma w'amasezerano yasoza amasezerano araba ari isasu agomba kuba ari ariko namara kubona imyaka 2 tayari uzajya baza umutoza atari he ariko mwe mwambwiye ahari reka tugirire icyizere ya Fande Kamunuga wagarutse mu nshingano ibyo byose buriya no kongera kwicara bakamuhitamo bakavuga bati ngwino wongere udufashe yarigeze kuzamo kongera akagenda agiye mu butumwa bw'akazi ubwo yongeye kugira icyizere akagarukana n'umuntu uzi iby'umupira n'abandi bose bari gukorana hari icyo bona se wenda bagarukanye gitandukanye n'abasimbuye baracyabirimo bisa nkaho ari bishya na staff technique isa nkaho ari nshya reka tutegereze turebe se Amerika tizarangira ryari ushyiramo abakinnyi mu Rwanda isoko rizafunga ryari rizafunga 30 rizafunga rizafunga 30 z'ukwezi kwa munani tariki ya mbere z'ukwa 9 baracyafite igihe kandi nk'uko wahoze bivuga urumva n'amadiri Ben Musa ari gufasha n'abandi bakinnyi batari n'abapolisi urumva n'umuntu ufite connection adatanga ibitekerezo bakamushwishuriza ashobora igitekerezo kuri Abedi baramubwira ati reka tuzongera gukora evaluation Amerika tirangiye ariko wize diplomasi tureba diplomasi mama nari inzego turi gukorana n'inzego niko bimeze hanyuma mu diplomate rwose ariko atanso mbere ko tuva muri aperi hari umuntu nimugora twahoze tuganira arambwira ati ibintu bya Clement mwe muretse gakeya kuvuga ngo ntazagenda Clement ama equipe yo muri Tunisia no muri Algeria urumva yasaze yasizoye kuko rwose muvandimwe twahoze tunaganira aranambwira ati rwose turacyakomeza kuko no umuntu w'umu agent ati turacyakeneye gukomeza kubaza amafaranga ari muri nuvuga ngo release clause ya Clement muri aperi urumva ikipe iri kumushaka ntabwo irageza amafaranga ari muri about clause nyine amafaranga ari mu masezerano ye amwemerera kuva ikipe aranditse mu masezerano ngo arimo uko musanga yo yaranditse ko ikipe yatanga $50,000 by'amadolari yahita imutwara nta bindi biganiro bibaye Clement rero Clement uko bimeze
we ngo ni ibihumbi 75 kugira ngo ave muri APR. kugira ngo ave muri APR, ariko ikipe mu Barabu ngo ari kiri gutanga amafaranga ari hasi yaye. Urumva rwose aka kantu nakabonye, reka nongere ndebe neza. Ikipe niba idashaka kugeza ku bihumbi 75. Baracyari kuganira ngo ishobora kongera. Niba urumva niba imugura 75 na Clement akeneyemo nk'ibindi nka 30. Urumva ni ijana by'ibyo. Clement ngo bamugura 75, hanyuma kantu kancanze hano Samir waze by'amatransferi, hari icyo bise ngo salary per session, ngo bikaba ibihumbi 80 by'amadolari. Ubwo ariko iba 80 by'amadolari ku mwaka, ubwo ku mwaka ni muri byo ni ku mwaka bwajya yembwa 8 ku kwezi. Nibyo ibihumbi 8 ku kwezi. Yego urumva bw'abana bo mubarana contrat ku mwaka. Yego niba ari 80 muri salary, ubwo ni 8 buri kwezi bagenda baguye. Yego urumva yaba ari upgrade kuri salary ye, kuko butuvuga nafata ibihumbi 3. Bura Clement ni ibihumbi 3 by'idolari. Abantu bajye babimenya. Ni miliyoni 5 z'amanyarwanda. Ahembwa muri APR 3 by'idolari. Ageze ku 8 rero yaba kubye kabiri karengaho. Cyane. Yaba ageze andi mafaranga namenye yo mukinyi wa APR ntarinze ejo bundi ni amafaranga ya Dao. Nemer Dao. Ahembwa ngahe? Dao afata Dao nabanje kumenya kwanza ko yaguzwe ari yaravuzwa ngahe. Havuzwe 90. 90 ntago bigera. Dao 90 ntago bigera. 90 ni Watara. Ni Watara. Ariko Dao ubu niwe mukinyi iyi Amerika yakozwe. Muri uyu mwaka ngo havuyeho ba Watara na ba Sekiganda. Niho bahenze. Ngo turavuga Dao John bambye ko afata 6500. Nayo ninyeruke. Ariko Dao arahuze. Ase nayavunjisha akaba nka miliyoni 9. Urwego rwa Dao ubundi mu bakinnyi APR yaguze. Urwego rwo rwerekanye ubushobozi bw'abandi bakinnyi. Cyane biriya bintu bya urwego rwa Dao bimwe ngo byarambuta ugacisha hasi. Nge barazaga bakabivuga hano bari gani na ba Iberi bavuye kora match Shyorongi. Nkavuga nti reka nzabanze mwirebe ku itara ry'Inyamirambo. Naramwiboneye ku itara nitonze neza imbere ya Gorira. Urwego rwa Dao rwagaragaje urundi rwego rw'abakinnyi APR yaguze. Yego cyane mu gice cy'ubusatirizi kuko nicyakinamo. Ubwo uramuntu APR yari mukeneye. Ariko physique afite. APR yikeneye biriya bintu bya Richmond Ramputenga akanyuza ako we asubira n'inyuma akajya kwizanira muri defa. Uramukinya APR zamuryamo amafaranga menshi. Amugani bizagaragaza urwego rwa Batogi. Togi niba atari ku rwego rwiza bizagaragara binyuze muri Dao. Niho bigomba guca. Azirukanisha batatu. Ashaka nyine gutuma tubona ko wenda Togi atari ku rwego rwiza. Kuko ashaka kuza mwataka bavuga ngo wenda ntabwo afite umupaseri mwiza, ntabwo n'umuntu umupasi. Togi Mamadou aramworohewe. Ubona yikaraga mu kibuga ubona byose. Ukomeza mbere kujya muri Reyo Ibe ongera webutse abantu, hari umuntu uri kutubaza ngo kode ngo atenga pro ubwo imyaka 4 ubwo yaguzwe miliyoni 137 z'amanyarwanda. APR yakoze neza kuri Dao. Ubwo ubushize yarakubwiye imyaka 4. Imyaka 4 niyo yasinye. APR yasinyishije neza imyaka 4 myiza. Iramugurisha umushahara. Ikomeza gukomanga ku matsinda ikagarukira muri round ya nyuma. Azaba yamaze kubona isoko. 3500. Bazamugurisha nka 400. Nka 350 400 gutya. Turabara amafaranga ariko nawe ukeneye kuyabara ukanza akanyenyeri 5 6 2 urwego uraba wiyandikisha muri